mwiza, ariko umukobwa wanjye agira gutya amera amababa atenurwa yari yambaye ngo akunze umugabo w'umuhungu uri hanze, sinamuzi, sindumva izina rye, sindumva n'aho avuga, kumbe bamaranye igihe. Ijamaye! Niko byinshi uri mu biki mu ntebe zanjye? Niko waki? Kora iki uri mu ntebe zanjye ukora mu iki? Bwakwiye kuba dufite koko abana, nibuze agahungu cyangwa agakobwa, dufite abana mabukwe ari kubona abuzukuru batambagira muri kino gisaro kingana ko nguko. Uriya mujama wiri afite imodoka, afite amafaranga, aragukunda, kubera iki munaniza? Kandi hari abandi bahungu hano hanze. Ndizera ko biratarenge muhungu njyenyine uba muri Kigali, sibyo? Cyangwa mu isi hose. Ndumva wareka iyo menya kandi nibyo ngibyo uri kumbwira byo kunyangisha umukunzi wanjye, ntabwo nari gusohoka. Kuno wamukundaga nyine urahira ko ari we mukobwa, nta wundi muntu, sinumva ko warabyakiriye rero.